Soko y'ubuzima bwiza bw'abana babereye u Rwanda ku gasozi kasangwa dusangwe dusanganirwe tubabahire maze abana bacu bahirwe n'ubuzima buzira umuze. Turabasuhuje bakunzi b'ikinamico iwacu, uyu ni umwanya w'ikinamico iwacu. Kurikira ntucikwe, habe n'isegonda kuko igufitiye inyigisho n'amakuru yose ukeneye ku mbonezamikurire y'abana bato mu Rwanda. Ego, Shami, ibyo urimo ni ibi? Ndashaka kureba ibyo papa azanye. Mureka rero ko nta kimeneka kirimo se. Mayiwe! Ni iki mwana we? Nawe dore reba papa yatuguriye. Nanjye se wanguriye munyempo? Nyine twari twumvikanye kugurira abana, ariko usanga ari ngombwa kugurira n'uwabampaye. Urakoze cyane we, urakoze cyane, ni ukuri. Mbega umupira mwiza papa, nambare. Ambara rwose rero. Ambara rwose Shami we, ambara nta kibazo. N'ipantaro ni iyanjye. Yawe. Mbega imyenda myiza we papa, uri mwiza ku isi yose. Nibyo rwose Shami, papa wawe ni mwiza ku isi yose rwose, akaba n'umugabo mwiza ku isi yose. Habeze utabyambara impindurize Shami, ngwino hano ngufashe, ngwino ngufashe. Ngwino. Nzi kwiyambika papa, ndabizi. Arabizi. Shami. Kame mama. Bavuga ngo iki? Iyo papa cyangwa undi muntu aguhaye icyo washakaga, uvuga ngo iki? Ngo murakoze. Ehe, ujye wibuka gushimira rero mwana wanjye, ni umuco mwiza, si byo? Murakoze cyane papa, mwambonye ko bimbereye. Uraberewe cyane rwose mwana wanjye. Ahubwo wagira ngo yakuguriye muri kumwe rwose, iragukwiriye neza pe. Ndishimye cyane papa, nitujya mu misa no gusura inshuti zacu, ninjye uzaba nambaye neza. Shami mwana wanjye. Karame papa. Ngaho reba n'inkweto nakuguriye muri icyo gikapu kindi. Uzigere turebe ko nazo zigukwira. N'inkweto nshyashya papa. Nazikuguriye mwana wanjye. Uzajye wambara neza. Ndishimye ko mwe munkunda, nubwo abaturanyi bacu batankunda, bambona bakampamagaranya mwese. Jibihorera Shami, turagukunda nk'ababyeyi bawe rwose, kandi nabo tuzakomeza tubabwire ko ibyo bavuga atari byiza. Papa, wazanye urukweto rumwe? Rumwe? Ko numva bampaye byose sha. Aho uyu mwana urukweto rumwe se? Do zose n'izi ikirenge kimwe. Ngo ngwiki? Mana yanjye we. Niko. Urasubira musora nkore y'ibiki koko? Zizane mfate igare nsubire ku isoko ritararemura. Ubusura musore naho musanga koko? Ariko numubora nta kibazo papa. Nta kibazo se wazambara ute sha mwana wanjye? Nzazambara gutyo, nubwo ari iz'ikirenge kimwe nzazambara muri bibiri. Ariko ubwo ntiwayumvise koko kanamugi? Ariko we, ubwo surigwisha amagwandi kuri ndi. Kumpereza amazi mu nzu aho ngaho koko ni ikibazo. Reka abantu we, narabikubwiye mbisubiremo. Ibirebana no gutwita n'ibyawe sinshaka kubyumva no kubimenya. Ahubwo nujya ujya no kuruka, ujye usohoka hano mu rugo, ujye kuruka ku gasozi. Ntibindeba njyenyine kuko umwana ntwite n'uwawe kanamugihe. Ariwe, yaba uwanjye yaba uwande ntibindeba. Twumvikanye kuboneza urubyaro urangije ibirenge aho utwara inda. Urabyumva? Uzabyirengere rwose. Erega urazinduka wirukishwa. Kanamugihe, mpereza amazi aho munsi. Ntayo nguhaye. Mbega kukugiriraho ibibazo. Hehe n'utayihororera. Njyewe kanamugire mbaya narabikubwiye, mbisubiyemo iyo ndasinyiza. Urumva, n'umwana uzavamo sinzamumenya. Erega amakosa yose uyanshyizeho, narakubwiye ntikoresha agakingirizo cyangwa ubyihorere, kuko ndi mu minsi y'uburumbuke, ukanyuka inabi ngo singa kuraze rwa ntambi warankoye. None urihakana umwana wawe koko?
umwana wanjye se nagusabye kanamugi ibyabaye byarabaye rwose umwana ndamutwite kugira ngo ubuzima bwa nubwanjye bugende neza rero mukure kumunabuka twitaho paske gawani we tabana wanaramutse nabe reka nisubirire mu iduka muto tantera numujinyi utumye rwose nibagirwa n'icyo narinje gushaka ngo aruje gutwara ikote ngo harakonje yego ngaho ndangira ho rindi fate nigende ariko se mba ubuko ko iminsi mikuriri nzirangira nta nagatenge nguriye pe mperutse se kujya gukoresha umusasi ngo se neza nk'abandi bagore ryari simpozamo ibitambaro kubera uko meze uku ku mutwe are we ariko nkubaze wa mugore uzajya ubona abakire ba hano muri sango abahinda nawe uhindane nabo aha icyo gitambaro se yagiteze ko kikubera bigutwaye iki ubundi kukimuhinda noneho wari wihebye uzi ko ntakije nshabyihorere kwiheba gusa mvuga umutima wanjye wateraga na none nturasubira mu gitereko mbabarira sha Freddy ni ukuri nanjye singe nagiye kuza mukuru wanjye n'umugore bafata gahunda yo kujya mu isoko kandi sinari gusiga abana mu rugo bonyine none se telefone yo uzi nshobora naguhamagara ukambwira ko turonka arashobora kwiheba yo ihangane umuriro wanshiranye sha Sheri mbabarira ni ukuri unyise ndekanya Sheri wanjye iriga ndagukunda cyane Freddy awi unoho natuza nakuze ndavuga n'umukobwa nakunze yandambiwe mbese nari nihebye niyo mpamvu umutima wanjye wateraga cyane ariko ubu watuza naje Freddy cyane none ndatuje tuza rwose iriga n'iki gitelefone gishiramo umuriro vuba kandi nyine kwa mukuru wanjye ntago barazana umuriro mu rugo Sheri karame nuko inza kugura power bank kugira ngo utazongera kuri umuriro nanjye nkakubura nkahangayika ariko wambabari Erekiyo nkubonye ndishimye ibindi byose nkabyibagirwa kanya. Eh ariko ubu noneho ubuse mvuga ikindi kikira. Kubera iki se? Urakeye, uri mwiza, urenze kuba kanyange. Noneho uri akamarayika. Byose mbikesha we Freddy. Nanjye nirebye mbona ko ka plante bansitse kangize mwiza. Shanti wabibona nkanje. Uri mwiza. Urakeye uri keza mbese uri byose byiza kuri isi nshabise kasheri urakoze cyane Freddy Freddy ndakumva umaze guhindura ubuzima bwanjye ibyo abakobwa bino bose maze kubarenga ubahunyize hose basigara bandangarira bakandi banyine nka kamikazi erega nubundi rure kanya uri umwamikazi w'umutima wanjye rwose Freddy karame mukunzi sinabona uko ngushimira uretse kugusezeranya kugukunda wamamagara ngo nzi hano nyine nkakora uko nshoboye kose kugira ngo nzi ukanahadinda za Sheri cyane rwose turi kumwe se nge nawe ugira ngo hari ikindi mba ntekereza uretse wowe Freddy ubu mwana wose wongeneye kanya ubu ntugira ngo ushake gutaha koko Shamiwe, nabasubira mu byuvuze. Sinabishobora mama. Singaye n'umwana nanjye rwose ntinze gato navugishwa da. Ngaho. Twarure twirire dore amazi yuzuye kana. Mama yadutekeye n'ijyo yuzuye. Bigizwe n'iki? Ibirinda indwara, ibitera imbaraga, n'ibyubaka umubiri. Ndabizi metrese yarabitwigishije mu rugo mboneza mikorire rwacu. Nuko Shamiwe. Nge ndisonzeye rwose sinabishinga. Reka da. Shamiwe. Karame mama. Ugiye kugira uti. Kurya. Erega ndashonje mama. Nibuka ko nanze kunywa igikoma kugira ngo ntegereze ibiryo uri buteke mbirye byinshi. Nanjye ndashonje ariko simise negera meza. Ubwo urabona ntacyo wibagiwe? Ntacyo. Nkoresha amazi meza n'isabune nkarabe intoki. Nabyumvise reka mbanze nkarabe. Karaba rero. Ngwino dufatanye gukaraba intoki tubone kurya. Ubundi rwose ntujya wibagirwa gukaraba intoki ugiye kurya. Ugomba gukaraba intoki mwana wa. Ukazikaraba n'amazi meza n'isabune. Naringiye kurya umwanda na mikorobe ziri mu ntoki ubundi nkazarwara we. Nkoresha amazi meza n'isabune nkarabe intoki. Nkoresha amazi meza n'isabune nkarabe intoki. Ubwo ninde utangiye kureba ku isaha? Mbara gato cyane kanya, gato cyane rwose ndakwiye. Ndabyanze Freddy. Kubera ikize kandi. Nufungura telefone yawe irongere tuderange. Oya. Kandi wayifunze ngo uyu mwanya wacu twenyine pe. Kanya ndakwinyize rwose pe, babarira. Ndayifungura gato nongere nyizimye. Ndashaka kuba kukazi ntawe tumwanyohereje, kandi amushaka ko tuvangira umunsi.
niwe wenyine rukumbi nkunda. Nta muntu ushaka kutuvangira mukunzi wanjye, urabizi urumwe rukumbi gusa. Yo, iyo umbwiye ko ndi umukunzi wa umwe rukumbi, numva umunezero mu mutima wanjye Freddy. Yo. Nibyo nukuri. Cyane pe. Ok, ngaho yifungure. Ariko nyine do, umunota umwe wonyine, wonyine. Sheri nuko urabizi, sinaburenza rwose pe mukunzi wanjye mwiza, umwe nkunda rukumbi gusa. Reka ntwaye umutima na ro, ntubizi. Ni wowe ahubwo watwaye uwanjye Freddy. Umva kandi aba barekereje kuroguha ibyishimo by'abandi bahise baguhamagara. Pardon gato cyane Sheri, kanjye kwita uyu muntu ku kazi, ni boss wanjye bazanye yari yambuze. Allo? Ariko mana. Ni iki cyabaye kutavuga ahubwo hokarira? Ariko rero nawe gabanya marira, hanyumbwira ikibazo ufite, hanyumbira ndurura. Uzi ko ubwo wambwiraga ko utazaza mu minsi mikuru nagize ngo uriganirira, none byarangiye utaje koko Freddy? Ariko narumiye koko, ubwo ibyo ngibyo nibyo byakurizaga? Uzi ko nagize ngo ni umuntu wapfuye? Urabifata nk'ibisanzwe kandi bibabaje. Nabwiye abana ko muzasangira iminsi mikuru, none barakumbaje mbura icyo mbasubiza. Ariko ntiwabeshya abana, nakubwije kuri ko ntazaza. Sinabyemeye yewe, ni gute watinyuka kurira iminsi mikuru mu gasozi koko? Agashya ni icyumweru irangiye utaranakandagiza ikirenge mu rugo. Ariko rero madamu nawe rwose, cyugerageza nyumve pe, usendeka akazi kuko nzaho ngaho mu rugo uzanongana n'abana. Nakorera amafaranga kuri telefone, mwarariye, mwariya, mwari n'amafiriti, ni iki ntakoze koko? Ikibazo si amafaranga Freddy, dukeneye umuntu kuruta amafaranga. Akasaha kumirora, nawe sinari kureka akazi nkazaho ngaho mwuko aricyo ndi kukubaza. Turagukumbuye Freddy, niba ikibazo ari akazi, nizeye ko udakora amanywa n'ijoro. Ndangira aho ukorera mfate abana banjye tugusangeyo. Uti? Ariko ubundi utetse amabuye wa mugore we? Ihangane rwose ndaje mbaya we. Ahubwo ukaraba intoki. Intoki navuye ku iduka nzikarabye rwose ahubwo zumiranye. Erega ihangane natetse inkono nyinshi. Muto. Ibyo numva ni ibiki? Ibikize. Uzi ko ntaregera igikoni numvaga impumuro nkumva ituruka mu baturanyi, naho ni wowe? Ni njyewe nyine. Abana banjye kubunani barambwiye ngo abaturanyi babanokesheje inyama n'imiceri, ngo kuki twe tutabibatekeye. None nahisemo kubanezeza uyu munsi nibwo bwose iminsi mikuru yarangiye. Amafaranga waguze inyama wayakuye muto? Do, ni impamvu ya Mungu ninsanga hari umukiriya wanyishyuye ukajya kuyagura amanyama. Njye nawe turababaye. Navuye nkubwiye ko nta mafaranga yo gupfusha ubusa mfite. Erega urarakaye, uranavugishwa. Muto umva nkubwire. Ndanagiye rwose. Ndagiye mu birye mwenyine. Aha, tuza rwose nabaza isake yanjye niyororeye. Uvuze ngo? Ni isake yanjye natekeye abana banjye ngo nabo barye akaboga bamaze iminsi bakanyishyuza. Ngo kuri Noheli na Bonane ntacyo twabatekeye. Uzi ko burya nashatse umugore uzi ubwenge wa. Ngaha uravuza ako gashingwa ry'inyo mu mugore mwe. None se kutongeye kuvuga ukaba uhise urakara? Muryoherwe. Hamagara n'abana, bahamagare baze rwose dusangira aka kaboga. Niko, akaboneka rimwe. Muto. Uranshakaho iki kanamugiye? Kumba nakurebye nkumirwa gusa. Niyo mpamvu se wihaye inyama nini njyewe ukampa gatoya? Erererererere. Zane isafuriya hano niyarurire. Ngo iki? Zane hano nyine nihe inyama ashaka. Urabizi se ko ngakunda? Urabizi rwose nkunda inyama. Urazikunda ariko ugakunda n'amafaranga? Mvuze kuzihawe wambwiye ngo iki? Aha niho ikinamico iwacu igice cy'uyu munsi kirangiriye. Ntuzacikwe n'igice cy'ubutaha.